Irimbi ni ahantu hakenerwa mu buzima bwa buri munsi, cyane cyane mu bihugu bitaratera imbere aho batangira gutwika imirambo igihe umuntu yitabye Imana. Aba baturage batuye mu murenge wa Kanyinya bavuga ko kuri ubu bagowe cyane no kubona aho bashyingura, kuko muri uyu murenge nta rimbi na rimwe ririmo. Iyo bagize ibyago bibasaba kujya gushyingura mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge, urugendo rutari ruto. Bavuga ko biba bigoranye cyane ku bijyanye n'amikoro ndetse no kuba abantu babatabara, nabyo biba bigoranye. Nyine ntanga nk'uko mubyumva nta kibazo kiri, hari ikibazo kirimbi hari imbere habo. Ubwo nyine uretse umukene wabyinginze kandi n'abayobozi bakaba batashobora kumwegera, ubundi irimbi nyine ni Nyamirambo. Kandi Nyamirambo naho urumva hagerayo abishoboye, ntabwo ari umuntu wese upfa kugerayo. Urumva ikibazo cyo kuba ufite transport kugira ngo ugezeyo umurambo n'abantu bari bugutabareyo, urumva nyine transport ndende. Ubwo rero bisaba umuntu nyine wishoboye, ibi biba bigoranye kuko urumva niba umuntu yitanze akagutabara aje mu rugo. Ariko nk'ubu tuvuge ejo ndi hano habaye impanuka, kugira ngo ihaba uwo muntu warakoze impanuka ahita apfa, amaze gupfa kugira ngo umuntu wese yitange aza gutabare uhite unamugutiza itike tujya i Nyamirambo, urumva ni ibintu bitoroshye. Ashobora kugutabara ariko kujya i Nyamirambo urumva urijyana nk'umuntu wagize ibibazo, cyangwa se ukagirwa n'abantu ba hafi bawe bashoboka. Kuko no kuba wagize ibibazo ugahita ubona amafaranga yo gutegera abantu no kuba ugiye kohereza umurambo, urumva nabyo ni ibintu bitoroshye. Iyo twagize ibyago umuntu wacu akitaba Imana tujya gushyingura i Nyamirambo, kubera ko nta rimbi tugira. Biratugora cyane kuko nk'umuntu w'umukene kugira ngo azabashe kubona amafaranga yo gukodesha imodoka ni ibintu bigoranye. Biba bisaba kugira ngo rero yirukanke mu baturage baterateranye kugira ngo azabashe gushyingura umuntu we, kuko ntabone iyo adafite ubushobozi nta kundi dukora usibye kwikoramo nk'abaturage twese. Aba baturage bifuza ko bagafashijwe bakaba babona irimbi muri uyu murenge wa Kanyinya, ku buryo bigabanyiza ingendo bakoraga bagiye gushyingura abantu babo i Nyamirambo, bityo kugira ngo n'ababatabara bajye babasha kubatabara nta kibazo bitagoranye. Baramutse batubona irimbi byarushaho kudufasha. N'ubundi iyo umuntu apfuye ni ukujya gushyingura i Nyamirambo. Kutugora biratugora kuko urabona muri iyi minsi turimo ni iminsi ya korona, kugira uzabone deplacement kugezayo ni ikibazo. Ubwo rero irimbi ribonetse hafi gutabara twajya turatabara. Icyo twifuza ni uko twabona irimbi hafi yacu tukazajya tubasha gukingura abantu bacu bitatugoye ngo tujye i Nyamirambo kandi tudafite ubushobozi twese buri bungane. Kugeza ubwo twateguraga amakuru yacu byari byadukundiye ko ari umuyobozi n'umwe tuvugana, igihe baraba bagize icyo babitangazaho tukaba turi buze kubibagezaho mu makuru yacu ataha. Jean François Regis Ndayisenga, BTN i Kigali.